Kera habayeho umugabo, bukeye ashaka umugore babyarana umwana w'umukobwa bamwita Bizirakwezi. Nuko bukeye bwaho nyina wa Bizirakwezi arapfa, umwana asigarana na se. Ise aramurera igihe gito atarashaka undi mugore, ariko aza kuza kurambirwa kuba wenyine, atangira gutekereza gushaka undi mugore. Nuko ise aza kugenda areshya umugore, arangije aramushaka, aramuzana aza mu rugo. Uwo mugore ageze mu rugo atangira kwanga Bizirakwezi, abwira umugabo we ko batazabana kereka abanje kwica umwana Bizirakwezi. Umugabo we agakunda Bizirakwezi cyane, akajya ahora yibaza ukuntu azicira umwana. Ibi biramuyobera, ariko umugore nawe akamubwira ati urugo sinzarubamo nutica Bizirakwezi. Nuko umugabo abitekerezaho, ariko asanga intege zo kwiyicira umwana, ariko umugore aragenda. Bukeye umugabo areshya undi mugore, aramuzana, amugejeje mu rugo, wa mugore nawe biba kwa kundi. Nuko umugabo asanze nta mugore uzemera kurera uwo mwana, arangije ava ku izima ko yabonaga atazakomeza kuba wenyine, yemera kwica umwana we. Nibwo agufatiye uwo mwana ajya kumuroha mu ruzi, uruzi ruramutwara. Umwana aza kuza gufatwa n'ibiti byo ku nkombe y'urwo ruzi, nuko yibera muri ibyo biti. Hashize iminsi myinshi, ba nyirarume w'umwana baza guhiga hafi y'uruzi. Barangije bumva umwana arimo ararira, aririmba avuga ngo yari Bizirakwezi, data anta mu ruzi ntamututse ntanamucumuyeho. Umwana akomeza kuririmba ayo magambo. Abahigi baravuga bati nimuze tujye kureba uwo muntu uvuga ayo magambo. Nuko baragenda, bahageze babonana umwana w'umukobwa, baramwitegereza basanga ari wa wundi mwishywa wabo wabuze. Baramujyana baramurira. Bizirakwezi amaze gukura ibwami baza kuza kumusaba ashyingirwa umwana w'umwami. Hashize iminsi umwami aratanga, umuhungu we umugabo wa Bizirakwezi aramuzungura. Hanyuma haza gutera inzara cyane, ibintu biradogera. Ise wa Bizirakwezi arangije arasuhuka. Ageze asuhukira ibwami, ajya gushaka ubuhake. Nuko ahageze baramwakira. Bizirakwezi amwitegereje aramumenye, abona ko ari se wamubyaye. Arangije aramubaza ati n'iminsi yose umaze aha ngaha urareba ugasanga nta hantu wigeze umbona? Undi ati mba nkuroga rwose. Bizirakwezi ati nta mwana ugira? Umugabo nawe aramusubiza ati nta mwana ngira, n'uwo nari mfite yarapfuye. Nuko Bizirakwezi ati ese yishwe n'iki? Undi ati yari umwana w'umukobwa, nyina aza gupfa, mushakiyeho abagore bose nshatse baramwanga. Nuko birangije bituma dutandukana, kuko nangaga kwiyicira umwana. Ariko igihe cyaje kugera, umugore wa gatatu aje, kandi nsanze nta mugore w'ishyari uteze kuzamwemera, nemera guheba umwana by'amaburakindi. Ubwo naragiye mujugunya mu ruzi. Ngayo nguko. Nuko umwamikazi arabyumva, amaze kubyumva amusiga aho bari bicaye mu nzu y'ikambere, ajya mu nzu y'imbere araturika ararira. Wa mugabo aramwumva, bimubera urujijo. Bitinze umwamikazi aragaruka, araza ntiyasubira ku ntebe ye ya cyami, ahubwo araza amwicaye iruhande. Wa mugabo atangiye guhinda umushyitsi, undi aramubwira ati rega humura, ati ndabibona nturamenya, ariko noneho itonde undebe neza. Umugabo arangije aramureba araceceka. Bizirakwezi aramubwira ati wivunika, ndi wa mwana wawe wavugaga. Imana yankuye mu maboko ya ya mahano y'abagore bawe. Ati kandi ndabizi wari waranze kubumvira, biba amaburakindi nyine uremera uranjugunya. Nuko barangije baratuza, barashyikirana. Ibyari amaganya bihinduka ibyishimo. Bitinze Bizirakwezi yubakira se, aramukiza, amutegeka no kwishakira undi mugore utahemutse. Nuko amaherezo ya mahano y'abagore bamwanze aratangwa, barabica. Na Bizirakwezi na se nuko baratunganirwa. Sinjye wahera hahera umugani wa Bizirakwezi na se. Kera habayeho umugabo, bukeye ashaka umugore, nuko babyarana umwana w'umukobwa. Uwo mwana w'umukobwa arakura, umunsi umwe ajya kwahira inshinge.
agize ngo arashikuza inshinge, igitsinsi cy'inshinge kizanana n'akanyamasyo. Nuko umwana arishima cyane ngo yiboneye akana, aterura akanyamasyo agashyira mu mugongo aragaheka, yikorera n'inshinge arataha. Ageze mu rugo abwira akanyamasyo ngo nikajye hasi ajye kuvoma amazi. Akanyamasyo kariyangira karamubwira kati wajyayo umpetse waba iki? Umukobwa arangije aramanuka ajya kuvoma ahetse akanyamasyo. Nuko avuye yarakabwira ati wagiye hasi nkakubura mu nzu. Akanyamasyo karamusubiza karirimba kati wakubura umpetse waba iki ma? Nuko umukobwa icyo akabwiye cyose akanyamasyo kakamusubiza gatyo, ngo icyo akora nagikore cyose agahetse. Nuko akanyamasyo kaguma mu mugongo wa mukobwa kanga kuvaho rwose. Aho kari karyamye mu mugongo wa mukobwa hatangira gutonyoka, haza n'ibisibi. Bukeye ise na nyina batangira kugira ubwoba, babutewe n'ako gasimba katava mu mugongo w'umwana wabo. Ababyeyi be bigira inama yo kujya kuraguza kugira ngo bamenye impamvu y'ako gasimba, bamenye icyakazanye, bamenye n'impamvu kanga kuva mu mugongo wabo. Baragenda, bageze ku mupfumu, umupfumu arababwira ati muzagure inyama muzotse, maze umukobwa mumuzirike ku nkingi hafi y'aho akanyamasyo kazibona neza, ngo nabo bazarebe aho bikinga hafi y'aho bazokereje n'aho umukobwa wabo ari, ngo maze ako kanyamasyo nikava mu mugongo kakajya kurya izo nyama bazahite bakica. Nuko umupfumu amaze kubaragurira barahaguruka baragenda bashaka inyama, bagenza nk'uko umupfumu yababwiye. Akanyamasyo kabonye inyama kagira ipfa ryinshi cyane, karavuga kati yemwe bene kanyama gashirira. Uko kavuga kakamushinga inzara, kakamubwira ngo najye kukazanira inyama. Umukobwa akabura uko yajya kukazanira inyama kuko yari aziritse atabasha kuva aho ari. Biratinda, akanyamasyo karambiwe kaza kuva mu mugongo wa mukobwa kajya kurya za nyama. Nuko abari aho bose bariruka, baza biruka bagahurizaho amahini, baragakubita barakica. Umukobwa agakira atyo, ababyeyi be basigara bamwomora banamwondora, bamukiza ibisebe byose yari yaratewe no guheka ku kanyamasyo. Biratinda umukobwa aza gukira, aba umukobwa w'inkumi mwiza. Igihe kiragera baramushyingira, arashaka, arubaka, arabyara, araheka. Sinjye wahera hahera umugani.